Iragaruka igaragiwe n'amaka. Reba genge ku gasima sha, genge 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 genge, ni gango y'insazi ku gasima. Urababona abasore, nta bintu byinshi, uraba bamanukanye n'icyana, nta bintu byinshi cyane. Reba style abasore babaga bariho. Fata utwa. Muze hano mwese mbereke sha. Ubundi mumpamagarire ba basore, za nsoresore na za nkumi zanyu z'iki gihe zigize ngo zifite swagger, ngo ni Nyamugi, ngo Nyamirambo zirayoboye, ngo umujyi wa Kigali zawufashe bugwate. Muze murebe abana ahangaha ni Nyamirambo muri Kigali mu mwaka w'1988, 88 bro. Ngwino wirebere. Ugatungwa n'isi. Witonze wirebere, urebe swagger abana babaga bariho. Reba uyu musore hano na rinete, reba abana, swagger ziteye ubwoba. Ese wara. Ngo murambara sha. Iyi style murayizi? Reba iherena, reba umwenda complete, reba. Harabanje. Yewe, reba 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 reba, ibyo murabizi. Izi style mwana, wakubwira ngo uvuge amazina yazo wayavuga sha. Mujye mureka sha, abambaye bambaye kera. Ubw'inzu ya. Abambaye bambaye kera. Reba abana babaga bari mu kagurupe, barimo bapanga icyo bita plot. Yanyisigara. Urumva ngo mwize za Slay Queen. Reba umusore hano, uyu musore mwamubonye cyangwa ntabwo arimo kumubona? Reba kiriya cyuki ari inyuma, reba uyu mwana. Twawe gawimuke. Ariko sha, muri mu biki? Nyamirambo, Kigali mu mwaka w'1988. Bukeye bwaho. Ngo mwema mwa.